kwasotsa kwa gatandatu turi kokereza tuvuga tuti muri stade amahoro biraza kuba ari ibicika ariko tugisohoka hanibwo inkuru zagiye hanze ziti Rayon Sports ntigikiniye muri stade amahoro na Azam umukino wayo umunsi w'igikundiro ariko n'ubundi byo bari barimo bo barabikomeje baravuga bati nta gucika intege bakomeza umukino n'ubundi wari utegerejwe na Musanze niho tugiye guheraho hanyuma tukajya muri izo transferi zavuzwe mutangazaji turaza kureba niba hari amwe mu mazina dushobora gusibura muri iyo Rayon Sports Leonidas iri gutegura munsi wayo ariko ikinagenderewe cyane ni ugutegura umwaka utaha w'imikino shampiyona ariryo rushanwa rikomeye bakiraga Robert Inyo rero duhere ku mukino bakinnye n'ikipe ya Musanze ndavuga Rayon Sports ni umukino twavugaga tuti ugomba nibuze kuba ari wo ukira cyangwa se ukangura cyangwa se ukebura cyangwa se ushimangira iby'abariyo bategura Rio de kugira ngo bazayigemo nubwo stade amahoro waruvuze ati yarabuze ariko nubundi imyaka ibiri irashize Rayon Sports ikorera Rio de muri Kigali Pérez Stadium kandi kaba kandi wenda bakavanamo bo wenda birashoboka ko bavuga bati ubwo none hari ibihumbi 45 ariko byose nibyo umuntu aba expecting bati wenda tuzavanamo menshi ariko nyine nubundi niba bamaze imyaka ibiri Rio de bayikorera muri Kigali Pérez Stadium nubundi ntekereza ko kuyihakorera muri Kigali Pérez Stadium nubundi bizaba kandi ikanagenda neza wenda nyine icyo wateganyije hari igihe iyo ubuze icyo wifuza oya hari ibyangiritse hari ibyo bapanze ubwo bipfuye ibyo ntibyabura cyane cyane kuri iyo kote y'amafaranga ni nacyo kiruta ibindi burya umugabo ni ushaka ibisubizo cyane mu gihe bimwe byanze ugashaka ibindi umugabo agaragara aho rukomeye igihe icyo ntekereza ikibazo ahubwo cyari kuba rezilita mbi Rayon Sports yari kugira nk'ari Musanze abantu bagacikira intege rimwe urumva bari muri ako gahinda ko kuba babuze stade hakiyongeraho no kuba watsindwa mutangazaji ni match rero nawe wari wabukereye twa twanabibwiye abantu ahangaha rwose ni umukino abanyamusanze Leonida baritabira pe urabona bigakubitaho ko byari na weekend kuko byagezaho imiryango bayifunga abantu barebera hejuru barebera hanze barurira ibiti barabimpanika ama etage barayurira aba hari kuri YouTube ngira ngo muragenda mubibona mu mashusho ko bari benshi muri cya kibuga rero kimusanze kigoye ni umukino umutoza Robertinho atatoje ariko wahageze yakirwa n'abafana benshi ntabwo yagomba kutoza ntabwo nibwo yari akihagera Robertinho rero yakirwa n'abareyo rwose afata agakaramu n'agakarine yicara mu bafana arandika ubwo ayo banga rebitsa nawe ntabwo yahinduye cyane ikipe yiwe muzamu pasi n'ubundi yari ahari nk'ibisanzwe mborenga fitina ariwe kapiteni ruhande rw'ibumoso hari bugingo hakimu hanyuma mutima defense omari nyi nashimwe cyane n'abareyo kabisa bitwaye neza muri kiriya kibuga kimusanze hakaza Shimimana Emmanuel Kabange nawe mwanya kabisa ara ufite mu gihe Mabre ngo afite akabazo hanyuma hagati mu kibuga wo bita Rishari yarahari nk'ibi sangwe kabisa Rukundo Abdurrahman Paplay nawe iki kibuga yarakirimo bona kinye neza bitandukanye n'iminsi ishize uko byari bimeze hanyuma Ishimwe Fisto yarahabaye kandi Rutayizamu Elenga Kanga wo yarahari iragwa Haji nawe yarimo kabisa Musanze na inkorokoro zayo zari zihari kuva inyuma kuri bamu kengere muzamu jobe aba bantu baravuze bati uyu sha ibintu byi byo kwanga umukinyi yakinye cya Afrika abantu nibakabyiteho umuntu ashaka no gukina cya Afrika ari umuswa rwose ari nakinyi uriya muzamu Musanze ikeneye kujya ku isoko uyu ntacyo azabageza yihereye kadoreyo mu bitego byibuza bibiri navuga ko bigaragara ko ari ibye mu buryo bugaragara cyane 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 nike urumva penalite yo ni umusifuzi w'umuswa ntabwo wayivugaho ni umusifuzi w'umuswa urumva ariko icya kabiri urebe ni icya kabiri ni umuswa se cyangwa ni uw'igisambo we urebye sida zabayemo ntabwo ari interinasiyonali ni umusifuzi w'umuroko wabonye ko n'ibyemezo ubwo turabigeraho hariho omborenga ririya geste umusifuzi yabuze icyemezo ari jone biramunanirabura rwose ari umutuku yaba nka shirafu yari ku ikarita y'umuhondo mborenga yashobora no kubona umutuku none gusunika umuntu umuntu akajya kuri ya etape iyo umuntu aba abaye wamusunitse akagera kuri ya etape ubundi kugira ngo nawe witabare nk'umusifuzi
umuntu yageze mu ugenda kujyanwa kwa muganga ukora iki uritabaruka muharushe sibyo ibyo birarangiye n'umuhayo karite sibyo omborenga akorewe ikosa umwana amukandagiye kubera nawe umujinya wenda ko omborenga yasunitse mugenzi we nawe arahagurutse ajya kuniga umuntu ni karita y'umutuku ubundi sibyo na wa wundi umuhondo cyangwa se bose ukanazi bakubita sibyo ariko ukabona ni umusivuzi ubona niba ari umufano yari kuri Republika itari ku rwego rwe ariko nanone abakane nka Musa Musa niyo abirebaga muramuzi se cyane ahagwazwe nabonye bwa mbere ndebe neza izina rye ni gato gato ariko ushobora kuba buriya niyo gato gato abantu bashobora kujya n'umusifuzi nawe oya ndabane muto muto n'umusifuzi w'igara rito ushobora kuba yasifuraga nka za dezemu ejo nawe nanda bwa Musa na wa kane iyo umuntu akoze ikosa hariya n'umusinya ko agomba kwiga umugani umusifuzi wa kane ko abagomba kumwunganira icyatsa mwunganira cyangwa si wo ku ruhande aya match ya kurenza uri umusifuzi wa gati ari giye nyine birangira nyine ufashe ibyemezo nk'ibyo neza umusifuzi wari uri ku rwego rwo hasi rwose mujye mubanza murebe na Republika iba yaje nuko wenda bari match amikare sibyo ari nkare ubibye gutya cyangwa ubikoreye wayicika yake yo match amikare nyine ni yagomba kuzamura mu rwego rwose azabikora muri match aba ari ibindi bindi yego yabikora muri match kuko ni ya penalty yatanzwe nayo yibazwagaho kabeze cyangwa uko byagenda kose icyo cyabigituma mpamya ko ntabwo kwari ukurya wenda cyari umusifuzi w'igisambo ahubwo bishobora kuba ari ubuswa match yaramunaniye kuko nk'iriya penaliti yashobora kuyitanga cyangwa se ntanayitanga kari akantu k'agakontakiti gato cyane urumva ariko kutihuta kandi ukabona arahari ariko ni urabona iyo kosa ko ryabaye unabireba wenda hari yavuga ati ngewe na muragira ngo nicare yo de nanye ibyo reko makuru oya nta byishimo yo gomba gutuma ikipe itagaragaza urwego rwayo neza kurumva nka Lyon Sport yagomba kuba yakwataka ikaniga umuntu burundu sibyo yari maze kuba igitego yaratakaga urugo cyari kimwe yari kimaze kuba kimwe sibyo uwaye penalite ikipe igitego cya kabiri sibyo ariko wayireka urumva ukavuga ati reka noneho turebe ingufu za oya bishoboka se ko ariyo wenda nuko ubujyawe ndavuze ni 50 ariko wivuga ngo wayireka oya ngiye icyo ntemerana ibyo byawe ngo wayireka ngo kugira ngo ikipe zikomeze zikine zirebe urwego none se umusifuzi yari yaje ufasha amakipe kwitegura ariyo ugomba kuyitanga atariyo ukayimana yari yose nyine nge mbona ari 50 kuri jijoma yiwe nyine akaba oya we jija nimara ngo ni 50 yewe urumva ni contact ntoye none si ibintu byose n'itegeko ngo ufate uruhande wowe se wayibonye ute cyangwa niba warasubiye mu mashusho ngiye se ndabikurikira tubwire wowe yewe nabonye umusifuzi ashobora kuba yahitanga cyane umukinnyi yari ari muri direction ikanizamu amaze kwera 18 aba ari kuri cyane yacu barabibona arazamuka hanyuma umukinnyi amukoza akaguru mutangazaji ni agakontakiti gato nanone hari igihe hanze ushobora kutazisimbura cyangwa muri match zikomeye penaliti iri soft tujya tubivuga tuba tuti iyi ntabwo ari penaliti niyo ataza kuyitanga nta muntu wari kugira byinshi avuga yarayitanze ariko no kuyitanga nabyo ntabwo nyine nta cyasha bimushyiraho kontakiti yabayeho muri surface ntarezi ubwo murashaka iki yes ubwo rero Musanze niyo yari yafunguye amazamu Lyon Sport iza kwishyura igitego kuri ubwo burangara umupira ku ruhande rw'iburyo wazamukanywe neza na Omborenga Omborenga arawutera mu kugera ku muzamu muzamu asohoka timing y'iwima mbi we na ba defanseri yo kominikasiyo iba mbi mu mupira barawurenga usangaho ubugingo wa Kimo ahagaze aterekamo cya kabiri rero nicyo mutangazaji yavugaga cy'umukwagi wa penaliti rwose wayishimwe Fiston nyuma y'uko bari bamaze gutega Adama Bagayogo ntabwo uyu mukinnyi nakumirwa uyu mukinnyi ni imashini aravuga ati jyewe umutoza arababwira ati muretse gupresinga dutangirire inyuma ikipe tubanze tuyikurura icyo kiba cyageze imbere ibya kufura kubwira ngo urukunda Abdurahamani ngo papuri ngo niwe usanzwe utera amakufura cyarazimwakaga nubwo ashaka no kubimenya ngo hari umukinnyi umwe mu bakuru wamubwiye ati wa mwana waba bantu babareyo bashimishwa n'ibitego bakunda ikintu cyakiri imbere y'izamu bati banze ujye mu mitwe yabo bakomvenko n'umukinnyi mukuru ufite experience y'uzi Lyon Sport yaramubwiye ati banze ukora ibyo ababirenda individuel
hanyuma iby'ikipe urabijyamo nyuma. Ako nako nakandagiye rwose. Ariko uretse ko ni na mentality akaba iranga umukinyi ugomba gushakira insinda ndabande bazeduka bagenda gake gake iki cyaje nk'intwaro nyuma y'ibyo byose iyo kufura barwaneye no rukundo papere rukunda kanababara rukunda akagenda konya kayiterura nacyo kikongera kigaterura kikayitera hejuru nyuma kwitera hejuru cyase gishaka uburyo bwa penalty kikwerwa penalty anatsinda igitego ubwo ndavuga Dama Bagayogo yitwara neza rero muri ubwo buryo batsinda igitego nabwo navuga n'iki gitego umuzamu naba badefensive bamusanze bararangaye cyagatatu match irangira gutyo abareyo barabyina pepe mutangazaji babona ibyiza muri uyu mukino byo kuvuga ngo kuri iki kibuga kibi uwitwa Fisto yongera kubereka ko yakuriye za gatsi badakangwa n'ibi bibuga cyuri umukinnyi uri gushaka umwanya muri ikipe ese wamusabye imbabazi nabyo by'uburyo ziracyari match ntoya urumva ntabwo none we kutazi nawe zisabira mbuti sibyo mutangaza ngiye guhita ry'umuntu w'uburyo ikiza cya mikoro buri wese yicyurira abanze sabera ndi yazisaho ariko Jeff Fiston anazimusaba mutangaza kandi naranabikoze cyane rwose bombi na Fiston nuko anga kubirepeta ntabwo ndashaka ko nawe uzisaba nawe zisabe hera kuri Dawuda narabivuze ok Fisto ngusabye imbabazi n'uwo kuzanye muri reyo n'umuntu w'umushishozi uri umwana uri kwitwara neza na mutangaza jo ndi sinavuze ngo baharuna barye bari menge umwanya ashaka umwanya rero rwose usaba imbabazi nawe bwira aramutete imbabarira ku mupira yateye ni mwiza oya kwitara iki eshatu ntwo za yes hanyuma rero ngo Fisto ari mu bantu ba performance neza pe rero none ni na vostere kumubwira ati uzasaba imbabazi yakinye kuri match ya pe cyangwa kuri simba yeye narazisabye ko Fisto ni umukinnyi yatsinze ibitego muri marine na vostere bagomba kumuhimiza yavuye muri marine ari kwisa umutego wawe ariko njyewe wanjye ntacyaratsinda anyine none ze Fisto ko ari penalite n'agatego kamukagari abyihora yarabitsinze amaze kunubamo bibiri njyewe wanjye ntacyaratsinda nyine nawe ukojya kubitega kuri nuzi wanjye ntacyaratsinda uragishaka se natsinda igitego murebe ngo njye nkwere yesa hanyuma rero mutangazaji match yabo ya gatatu ya mbere barayinganyije ya kabiri barayitsinda ya gatatu barayitsinze basigaje match imwe bagomba gukina n'ikipe ya Muhazi kuri uyu wa gatatu nibwo bazakina n'ikipe ya Muhazi niyo bayihorera nabo bacokoza nubwo ujya bitegure neza urumva n'abakinnyi batarajya mu kibuga haracyarimo iminsi bayikina bazakina urumva bazakina kwa rwamurwa abo basefu ntabwo bemewe ikibungo ntabwo bagomba kugenda mu kibungo cyane kuri pere reka ni ngoma ariko pere yewe baramenye bataza kuri pere pere azaba umukino wo kuwa gatandatu ibindi bajye gukina muri zo ntara hiryo ngiyo ntabwo tubacaka ikigali zade bayitegure bashaka abantu kuza kubabwira ngo babahe amafaranga kuri pere kandi bafite ibikorwa byabo byo kuzenguruka igihugu bereka Rayon Sports yabo nshya igihugu Kigali Pere ni kuwa gatandatu beba yereka Rayon Sports nshya hato mutana yica cyangwa hari ibirori turi gutegura batabikoma rutendere mudacokoza abakurambere rwose aka kanya Kigali Pere Stadium baba bayiretse wenda bagiye za yonge za Bugesera bagiye za Muhazi byonge za Ngoma ariko Kigali turahabashaka kuwa gatandatu ariko bayikinnye byaba ari sawa cyane bayikinnye byaba ari sawa bakayikinira hirya nyine kure ikigenzi ni uko bayikina wa mugana aba basefu nabo ntibaze bajyemo sekweze kuki bo badashaka mutoza aravuga ati fitinesi yabo iracyari hasi reka batoze by'umubaha oya bafite mutuvu nawe ubwo afite ari mabure ntazwa afite arambwiye ati yarabwiye ati ufite ireza nyuma sefu yaravunitse mu myitozo ku munsi wa gatanu aha n'abakinnyi banga kuza mu kibuga bavuga bati ahantu ntagaragara nabi nka seba ariko ntegereze za match umukinnyi utinya match hari abazanga intoya akaba yazamura fitness mu myitozo gusa ntubaza abakinnyi bahangaba b'i Rwanda ubwo nyine harigihe ategereza akaza asanga umwanya baramaze kuwufata afite imvune se aruna sinzi situation ye nawe ari fitness ngo ntabwo imeze neza umutoza icyo areba ntabwo afite fitness ntabwo ari mu kibuga bari gukina ibyo bya rampti n'abaharuna ntitubirebe kinyenzi ntabwo arimo ubwo rero hari n'abibaza bati lenga kanga yitwaye ate yakinye neza rwose
buryo yagiye abubona guhagarara imbere y'izamu rwose ariko ntiyabasha kububyaza umusaruro ariko umupira tush arayifite gucenga bareyoba nyuzwe rwose bamwe bagiye banyurwa ariko baravuga bati bakeneye kubona kirafire k'umukinnyi mu bakinnyi b'imbere ntabwo ari ukuvuga ngo wacenze nibyo wakinanye n'abagenzi bawe neza gupressinga yarabikoraga ari ku gikenewe ni igitego ariko kuri match iwe ya mbere rwose abantu baravuze bati byibuza barabona ko hari kirimo ntabwo ari kwakunda abakinnyi bahita bareyo bakujajinga bakavuga bati nta kigenda nabonye rwose hari kirimo tusha arayifite na speed arayifite urabona ko niba ku kibuga nka kiriya mutoza ashobora kuguha iminota 85 rwose nuko giha cyawe gihari ku kibuga kigoye nka kiriya kimusanze renga kanga abandi bakinnyi bo bamaze kwerekana urwego barimo Omar Nyinyi nta mushidikanyaho rwose ni igitegurewe yatsinzwe ntabwo bavuga ngo ni Omar Nyinyi ahubwo uruhare runini rwo bita kabange wa timinze nabi nawe akurikira umukinnyi asiga espace umupira mu sanze utwara ku ruhande rw'ibumoso gitego bagiterekamo ubwo rero bareye bo babigereranye yo bavuga bati rero twegwe koko twakinyira Musanze yego koko ni ikipe wavuga itagize ariko se nkawe wabikurikiranye ukaba wararebye APR yo muri Sekafa abariyo baravuga ati tuzakotana cyangwa nubundi turacyafite byinshi byo gukora kugira ngo dukotane na mukino byagora ntabwo navuga ngo Lyon Sport yari yajya kuri ritme nk'APR kubera ko APR igihari kimwe nivo y'amakipe yakinnye nayo iri hejuru yayo reyo iri gukina nayo icyo ni kimwe APR yakinnye n'amakipe SWAT yatwaye ibikombe wayo cyangwa se avuye mukino iwabo cyangwa se kina n'amakipe afite amazina ruta ya APR ubwo ndavuga nk'ari hirari cyo nyine se gana suwa noneza iriya ya Lady Zavira neza zivuye muri champion ako Zavira burya nta cyo byihorere none se yarange champion cyo 10 izo ni kimwe n'amagaju se ni kimwe na Musanze ntabwo ari kimwe n'amakipe akoze bizikora tujye tuvuga ibintu mu mazina yabyo APR imyiteguro yagira ruta iya Lyon Sport uburyo yari ni rushanwa ariko bategura amarushanwa mwereka bagomba kwitegura ishuro twasafisha aho yose akuriza Lyon Sport ngo tangire nibyo ushidikanya abasifuzi bari muzamahanga basifuraga iyo mikino yari imikino ya competition n'igihe batangira imyitozo navuga ko APR iri avance iri imbere ho gato ya Lyon Sport ariko Lyon Sport nayo imyitozo nuko na police iri imbere ya Lyon Sport ku myitozo nga ya polisi nta polisi zakinyize match nyine ariko niye nubwo yatangiye kujya mu kibuga ariko yatangiye iyo buyihore turaza kwigarukaho karite rero nabwo ndacyavuga ko APR iri imbere ya Lyon Sport kuko APR yanagerageje gukoresha byibuza ku kigero cya 70% bizakinisha mugere Lyon Sport hakiri imyanya imwe nimuvuga uti nko muri axe no muri axe axe bagiye kuzana mu defense y'ubundi sibyo hagati mu kibuga murakora shwa na majariwa ni barajya mu kibuga na runa niyo nzima ntarajya mu kibuga Kevin akinye match Kevin yagitangira imyitozo nuri eranga ni langa urumva umwataka nta urazi nka peri cyuvuga uravuga uti abawinga ntira ababona nubwo itana babona barafinda n'umukinnyi ushobora kubanzamo marigre wenda irushanwa rya Sekafa ritari ryiza yagize ariko barafinda n'umukinnyi ukina bambawuma barakina bamamadusi babonye iminota navuga ko APR iri imbere h'intambwe nk'ebyiri kuri Lyon Sport ko Lyon Sport yanatangiye nyuma ariko Lyon Sport nayo ifite ibiri positive ikuye muri iyi myiteguro ifite abakinnyi iboneyemo kandi bazayifasha abo bafite icyo twavugaga abo ba Omar Nyinyi tuvuga iboneyemo abana bato b'abahanga yaba Adama Bagayogo n'uriya mwana witwa Jesus sindi Jesus ntabwo yarakinnye se ntabwo yarakinnye yanabanjemo kandi ubona ko baro yarazifa nubwo igice cya mbere bahise bamusimbuza ariko wabonaga ko kabisa igice cya mbere yagikinnye neza mutoza yarakeneye kureba abakinnyi ukaba wavuga ngo rero ntabwo navuga ngo Lyon Sport yageze ku rwego rwa APR ku myiteguro bakoze ariko mutangaza ryari ibimenyetso by'uko aya makipe azatwereka shampiyona nziza azahangana ntabwo ari nka mbere aho wabonaga APR imeze nk'aho ari yonyine nayo myiteguro Lyon Sport ubona ko nayo ni ikipe irimo kuyubaka ishaka guhangana si Lyon Sport wavuga ngo ifite ibihanga n'ubushize yari yabyubatse wenda biza kuzamo ikibazo cya krize umutoza aragenda ntibyatangira neza ariko ubu ngubu nabwo ubona ko
yanzira ubushize bari bakoresheje kugira bajye mu batsinda ubona ko nubatse ikipe yabo nayo ari ikipe ubwati mutangazaje bivuze neza Rayon Sport yaherukaga pre-season nk'iyikera pre-season zayo nyinshi yazikubitirwagamo wibuke niyo ubushize za Vitaro zaraje ukabona zikayigaranya zagorira nuko zikayimbakanganya wasangaga na match nimwe itsinzi kajya kuri Rayon Day byarajagaraye wibuke Masudi nawe azana uko ngo zango za Nyanza za mutsinze ngo byagenze guta so byibuze utsinda match harimo nuko kugenda uzamura ikizere n'abakinnyi bacyagiye babona hari ibyiza byo kwishimira muri imyiteguro ya Rayon Sport icyo dutegereje none n'ibiriya byatakanye bavugaga nibuze tukareba nibuze se byo hari icyo bikora defense washimye umari nyingi kandi bavuga ko hari n'undi ribuze kuza Mediane urayishima nubwo hari abatarajyamo se byo hanyuma impande ikanga uramushimye ushyizeho vi vi oya ntabwo ari iraba vi ijana ku ijana match imwe kandi nabwo nta gitego ku muntu wari umupointeri cyangwa se na okazio ya hatari reka mvuge ni nawe aracyari umukinnyi wo kurebwa nyine urwego rwo kujya kumvenka abantu urundi ruhande ubwo nurwaba haja aho ya haje subwo afite umwanya si muri abo saba ba winga bazaza nabo ngaho kuko ubwo mu bakinnyi bose ba Rayon tunavuga iraguha haji niwe mukinnyi wabonye iminota yo gukina ariko uri ku rwego rwo hasi niyo mpamvu tuvuga barafinda tumubwiye ati kosore nawe haji nyuma yuko umaze gukora ibikorwa byiza omborenga bareyo barashimye bugingo hakimu wari utarakinye match za mbere yagarutse abantu baravuga bati kweli dore umukinnyi Richard ntagishidikanwaho papre imikino ibiri ya mbere abantu barashidikanyije ariko Musanze yakinye umupira ku rwego kandi cyiza yarababwiye ati mwanshyize kuri ataka ubu ngubu yakinaga icumi wabonye ko Musanze yabikinye neza imipira yari savingaga akana yewana kanabona ko na madiwera yajamo ariko ubwo muri abo bakinnyi bose tuvuga uwitwira guha haji nabo ibaze hantu nabo bana baza bakamurusha performance nashaka statistique iyo assist cyangwa igitego simbo oya nabi nubwo rwego abisha ugira ngo se naba bishaka none ubwo ubwo naga zabona umwanya rero yes pass ya nabi zamamaze kuri fata rwose muri match ntavuga nini ibyo rwose na urimo umunywanyi mugira neza Jean Baptiste Migi nawe yari yarebye match ariko abanyamusanze bavuga bati imurora Jafeto twiciye ikipe rwose bati bakugize byose wabaye umunyamabanga wabaye perezida w'ikipe uragura mushaka bari totombaga cyane ari muri VIP urabizi ko batajya barya imboga abantu bamuri kiriya gice bati bamugize media officer bamugira team manager bamugira bishi bati arimo arizanira abakinnyi ashaka abatoza arabavugiramo urumva rero iyo abantu umwuka watangiye kuza gutyo ngo harimo akantu ari Musanze umwanyi wanjye yakwiyaruye akigendera umwanyi ngo yaramaze ari utuntu twa famiye yari arimo burya naje kufata amakuru wabonye ko na match isa naho cyane yatojwe na Imurora Jafet umwanyi sostene yabaga yicaye kenshi ubwo n'ubangu rya Jafet niwe akoresha imyitozo rero tangazagire Rayon Sport Rayon Sport urumva ibyo bigenda gutyo match mikare irarangira gusa ku wa gatanu byabaye mbere yaho wa gatatu mu gitondo yego nuko ikipe ya Rayon Sport yaremewe Stade Amahoro twabivuze hano ku wa kane tuvuga n'ibiciro byo kwinjira kuri Stade Amahoro ndetse n'amatike yari yatangiye kugurwa rwose 1,200,000 yaramaze kugurwa urumva muri Stade Amahoro Rayon Sport rero mu gitondo cyo ku wa gatanu nibwo bayimenyesheje ko Stade Amahoro itakibonetse kubera ibikorwa bizayiberamo tariki ya 11 bari mu myiteguro y'iyo cy'iyo gikorwa yego wenda bari bari bahaye wakwibaza kubera icyo baba batabanje gukonsulta bibaho nyine burya inzego zirarutanwa sibyo ariko Rayon Sport perezida wabo ku munsi w'ejo Alifan Club yafunguraga akaba yaragize byinshi asobanura yewe n'ijye abakinnyi bashya bagomba kuhagera uyu munsi ku wa mbere harimo abataka babiri ubwo urumva bavuga mu winga naga ishobora kuvuga ko mu kinyi muri no minsi mu winga twavuze ko ari umukinyi ari umwataka hakaza umwataka typical ndetse n'umukinyi mu defenseur arababwira ati ubwo nibamara kuhagera umutoza ni uzangira akatubwira ati nkeneye iyi myanya ni ndabona
abakinyi fite badahagije cyangwa se badashoboye ati bindi nibyo umutoza avuga kuri icyo cyasanze kibanze kibe kiriya mutangazaje kuko na Apr na Police nazo zamenyeshijwe ko zizagomba gukina Super Cup hariya zabera kuri Pelestia ariko mu itangazo Ferwafa amaze kuba ibaruwa amaze kumenyesha Police na Apr Football Club wenda turari kunywa kubigarukaho yamaze kwabwira ko tariki ya 10 aribwo bazakinira kuri Pelestia Stadium urumva ibyo nago bakibereye nabo kuri Stade Amahoro nkuko nabo babiteguraga kuko Apr yumvaga ko na Police bamenyereza Stade Amahoro nabo Apr ko yakizakinira na Azam ubwo rero ibyo byamaze nyine kujyaho umuco ko Stade Amahoro itabonetse ryo nyine ita ijya mu bikorwa byayo nayo ijya mu nama yayo inahindura ibiciro ariko mbere yuko batuvuga ibiciro nuko byahindutse First banze ushake president wa Rayon Sports tumwumve cyabivugaho ni nabyinshi bagiye mubaza bambwiye ati muke bako bivuga ko ari watumye tutabona iyo stade araseka cyane ati mwe mubeshera reka rero tubanze tumwumve nta bitu go bubasha tumwumve wa Yezu Jean Fidèle president wa Rayon Sports biragoye komojeho akazi dufite ni kenshi mwagiye mwumva n'impamvu karushaho kubasha twaragerageje turacyafite ukwezi abakinnyi baje mwarababonye nibura tumaze gukina imikino itatu ya gishuti hari icyo mwabonye kuwa mbere cyangwa kuwa mbere hazaza abandi batatu hazaza umwe abataka babiri haze n'umudefenseur umwe kuko muri defense ubu murabizi ko twazanye umutoza tuzi eze haze nabo ngabo yongera barebe natubwira ati hari igihanga ha cyangwa hatuhakosore tuzabikora ariko batatu nibo bazaza twashatse ikipe irimo abana bato twakoze selection y'abana bakina deuxième division bose duhakayiranga ikiraka areba match zose azana abana 40 n'abangahe bajya mu nzozi bamara icyumweru barera ibinasira 20 bamara icyumweru dukoramo batandatu cyangwa barindwi niba mbyibuka neza kuba ari Adama mwana muto twamukuye hanze araza asanga abandi aba bana ni beza kuko harimo natsinze igitego kuri ihuye dukina na muramwibuka amagaju harimo abana n'abakina murabazi mujye mubabona abo ngaba ikiza cyabo ni abahanga b'abanyarwanda dufite kontra y'igihe kirekire bashobora kumenyera uyu mwaka nubwo mbona bakina ariko tuvuge ko yenda bamenyera bagashira ubwoba umwaka utaha bizatworohera twazanye abanyamahanga mwagiye mubona nawe wagiye kuza n'abanyarwanda beza muri shampiyona y'u Rwanda ikiza bose bagiye basinya imyaka ibiri aba hano ariko abana bo irarenga bivuga ko umwaka utaha ekipi irabiri kumwe umwaka utaha dushobora kutagura benshi ko tuzaba dufite ako yena noneho tugashaka abakomeye nuko twiteguye Yes wa Yezu Jean Fidèle ati nuko twiteguye rwose agerageje ko tubwira kuri abo bakinyi mutangazaje rero nibyo bavuga guti Rayon Sports ntabwo ya hisita hanginyurwe tidutsinze Musanze birangiriye aho ikipe irashakomeje kwiyubaka nacyo kiza kimikino ya gishuti ati rero hari umudefenseri n'abakinnyi babiri b'imbere nibyo abari twa kwa gatandatu tubara bakinnyi sinzi nibo byibuka barabaraga tuti hakenewe abadefenseri ba Auxerre bane sibyo yego kandi tukaba twarabaraga tuti kuri kabiri hari babiri kuri gatatu hari babiri tuti nibuze buri mwanya ukwiriye kujya ugenda ugira abakinnyi babiri turagenda tugwa kuri 20 nabangahe hari 26 na 7 gutyo ubwo rero ntavuga ko uwo mudefenseri arakenewe kuko mabure
na nyinyi na mitima ntago bahagije harabura umwe bakaba byibuze bane muri central defense yes noneho no kuri buri mwanya akagenda hagira babiri babiri bahaba nubwo wenda haraho twagiye dusanga hari batatu ariko nibuze ukagira abakinnyi 27 kandi bose bafite kuba bakina na competition iriyongera utangaza ntacyumvirizo suri gutera banzu ndebero witwa Kulanya Azizi Basani hayaje Azizi Basani witwa Kulanya ano waye mwono no mukab Kulanya Azizi kinye ni burayi sha Lyon Sport yigabye ni burayi sibageze bakubwira ko bazaza no mukinye w'ikinye burayi none Azizi Basani na mubonye Kulanya shaka ifoto ye vuba okay imyaka 22 unyakameruni kamerune Azizi Kulanya Ariye Rigosha wakinye ni burayi kuriye mu ikipe ya Nantes avayo sajye akaruka iwabo mu gihugu mu cyiciro cyabyo mu Faransa muri Nantes mu ikipe ya batari Nantes under 19 umuntu wagarutse vuba vuba ubwo ntabwo bakomeye se kwisomoka abaretse tukabanza tukareba kandi na 22 cyetse ahubwo yarabaye wenda akaba yarakuze agahita wenda yagira kuri 22 gusa ibyo byakuraho ko ari umukinnyi ubuse reka dufate nka turi aba bakinnyi b'abanyarwanda kina hari ababana ubusaha baje hano bavuga ngo nakigenda wenda nuko we ameneye muri standard nkiyaza cyajya akiri mu byiciro by'abana bavuga ngo nuwa nakigenda ese ari kuza cyambere wa mubonye ya outera ubuse nuza niyagaruka ngo gukina muri AP ikiri mutoya Azizi kise ni yagiye buraya umwana bikanga niyagarutse se nakina muri Yanga ntakomeje ejo ni twavugaga Kayita ako komeze niba ugiye muri za Portugal twavugaga Kayita cyaje wa wundi navugaga mu Nyagine Jire Kayita none se ko wamwemeye umukinyi ashobora kugera hari yari muto abakinnyi bashobora kujyaho muri test z'abana akagenda agakina mu mwaka umwe koto sport niho yakinaga ntiyakina ubu ngubu kanze ifoto ya ubwo abantu babanze bamurebe kuri chano yacu bamubona si kubita ifoto uyu ni umwe mu bavugwa muri Lyon ok Azizi Basani ishati cyataka ariko koto sport nta n'ijambo igifite muri Cameroon cyo turakemeranye ntabwo igikomeye haje zitwa za Victoria nizo zisigaye zitwara ibikombe mutanga zagiye ndabona rero akina nk'umuwinga ariko nta hantu banyereka ibitego tuntu tw'udutego turayika wa muntu we kandi nyine ari umuwinga nshaka ikifanye reka turebe hano ndabona bavuga ngo Ariye Rigosha ariko nyine uba winga se ntibanataka bataka si yego nyine usangaje mu bakinnyi wenda bazakina nka winga yebo ya kanga urumva ibinyama ariko hano naho ndabona harandi yatavuga ngo ataka jako ari umwataka oya rega nubwo nyine ni ataka Pedro urumva ariko iyo urumu wingo ba watakari oya ko bavugaga ngo shise duruje mu iteka bakina bakinyi bagezweho mu profile profile z'abakinyi z'abantu hatandukanye none ze wa umugenyi wa mureba hano hamwe oya ni numwataka kabisa Transfer market iyo irakubwira ko ari umwataka striker. Oya nuwa 14 nuwa kuri karindwi na 17 bari abataka byose. Eh cyane. Cyo nyine nta kibazo kiriho. So hanyuma rero nguwo rwose ifoto nayo muhaye boy chopper dufashe rwose mu shireho. Bona nta bitego banyereka. Ariko nakanga n'umuri twarabibuze. Ari yo ndaba batabyanditse ta. Yes. Undi mu defenseri bavuga ko ashobora kuva mu gihugu cya Mali mundahiga izina rye urumva eritse uducukumburire turebere muri Cameroon ntabwo twabona abakinnyi babo bamerera itoni iki gikinnyi cyamutangazaje cya Azizi Azizi Kulanya kubona ari nibyo nimo ndabona ni nk'ibyo mwaze mubona tangazaje tangazaje toroshiwe kwibigenda cyanira ubonye 24 yavutse 2002 no 2001 afite imyaka 22 yego yavutse ku itariki 24 ibitego nibyo utari kubona ibitego ekipe ni Nantes nkuko barimo babivuga na Koto Sport nibyo
azize kuranya. Ubwo rero abari kuri cyano kabisa muramubona. Uwo ni umwe mu bo mutangaza ajya tubwira ati muri aba bakinnyi bashaka kuzanga habarari Champions League. No sezo urumva? Yego. Haraho iko Kotor Sport yakinye ikipe yitwa Kano Yaounde. Urumva? Biracyabaho. Icyo gihe ikipe ya Kotor Sport yatsinze ibitego biri kubusa. Muri championnat y'umwaka ushize sibyo umukino ya playoff wizi ko batsina mu matsinda bo urumva uyu mugabo yatsinze igitego ku minota 87 muri iyo bibiri batsinze batsinda Kanodo yawe singi ibintu yawe ni ibyo bimbye sibyo icyo gihe Kotor Sport do Galoua yarangije itanatsinzwe urabibona muri playoff 2024 mikino 3 win 2 draw 1 ariko ntabwo atwa gikombe yagitwaye twa Victoria numva nawe yitwaye ko muri yo playoff umva mu mikino 3 yatsinze match byiringanye imwe aho niba umonye agategwa ubwo nta gategwa karimo yaragitsinze eritse wabibonye nibyo nibyo mwerekaga kuri Twitter y'ikipe nibyo yaragitsinze nubwo nanyagira Eko nafite n'imikino niba harakanobyemo n'utundi twajyamo dore nguwo abari 3 ya CAF Champions League Gatentire nawe aragafite amonyeretse namba 18 mugongoni ayo ni mukinyo ufite imyaka nkingi yarageze iyo basic yo kujya nawo hanze ari bya byakunda taraba yifite ko nago oya nabanguka huko nago tara kugira ngo uzajye mu Faransa nubwo wagiye ukagaruka ariko byama byakunda abana kuri aha mutangaza gira indi zina rero ni irihe ubwo abareyo mukomeze munyuzi torosha muri Kotor Sport rwose tangaza gira tubwira ati mushaka kwakira umukinnyi wagiye uhuzwa na Lyon Sport ubwo rero ariko nuvu azizi kulanya nuvu ntabwo tuvuze ko ijana ku ijana ari ugomba kuza cyo mvuga yaragize iki kibazo gituma ahita ataha koko yabakinyi bagiye ubwo giye ushaka amahirwe bikarara abatara nyinshi cyane Ronida none hagataha agakina agahita nta za Afrika y'epfo nzimutekeye oya rigiye yanga none se ubu yari kubura za Bangladesh cyangwa yari kubura he yari giye mu kinyanga kujura juri burayi akavuga ati reka ite nigarukira muri Afrika n'ubu aracyari muto imyaka afite azayakorere muri Afrika kabisa uyu ni umukinnyi niba mutangazaji hari udutego uri kubona yatsinze hari igihe umukinnyi ushobora guhanga ku Kotor Sport ugasanga ntareruka no kuyikinira yose rigari yugira n'amahirwe yo kubona umukinnyi none se wamuga n'uriya munyamari twavugaga azama yego abaona nabaje bigenda yaje yigenza nka Felician aha tangaza undi n'undi rero undi ni umudefense rivuka ashobora kuzava mu kibugu cya Mali yego urumva ufite imyaka 25 sibyo akaba avu ari kina muri Mali ariko ari umunyakote d'Ivoire bamwita ibihugu bituranye yitwa Adama Traoré kina muri Aridomba Mako batarawe ni benshi reka wamubona Aridomba Mako niyo yakiniraga imyaka 25 yavutse 98 namubonye Adama Traoré AS Real Bamako player pro iyo wongeye ikipe urumva iyo ufite ikipe bita byoroha kabisa akaba rero ari umudefanseri nk'uko nabivuga avutse 98 ubwo afite 26 ko mbona hano se bavuga ko ari umunyamari n'ubundi mutangaza bwa bati nationality Mali country of birth Mali ko mbona nta kimuhuza na Cote d'Ivoire n'ibyo zina ni irinyamari Adama Traoré nta banya Cote d'Ivoire bakunda kwitwa Adama Traoré ariko nanjye ndabona mpambwiye ko ari umunyamari ni Mali Mali food ni Mali nibyo ubwo rero umuntu yareba muri reka nyure no kuri page ya Bamako turebe niba muri hagati santrali Bamako isoko ryaho ryabaryoheye baravuga bati muri Mali dukuye uwigenza turanabona yo tugura yabanzagamo se mutangaza yeye ni mukiri 11 rwose babanzamo okay urumva nimwe bakinyine babanzamo muri ikipe ya Real Bamako
za marinda bona marayina pa badakunza kuyaterekaho kugaragara cyane. Aha bwo rero ni byo ngo akaba yaza akaba ari ufatanya na Aimable Marinyinya na Mitima ariko Mitima nawe akomeje ku genda bagaterana nzamakanye na wanzamba. Ndimo kugenda kigaragara nuko Mitima ashobora gutandukana n'ikipe. Afite se yagiye kujya. Ashobora kuba ari deal kuri police Lyon Sport impamvu yihutiye nayo gushaka umudefenseri nuko ibona ko Mitima ibyo bishobora kwanga. Cyane. Ariko arahiye. Okay, aza kuba hari bya byakundera kubigendamo gake. Arahiye amafaranga ariko. None se urumva rero yakure kuri Afrika. Nimba ifite amasezerano n'ibintu byumvikana. Arayafite. Yumvikana agomba kuyatanga. Nubwo yatangiye ateza ubwega kugirango arebe ko yarwana gusesa amasezerano akabareye bakamubwira ati sivuga. Yashaka gusesa amasezerano ngo azagende ari free. Abakenye b'ibisambo babaye ibisambo ntabwo bashaka kukipe zigira icyo zibona kuri transfer. Hari n'amakipe agiye kubasinyisha kenshi abashaka kugira ngo bayajyemo ari free agent. Kuko nibwo biborohera Omar Inyinya gafatanya n'icyo kintu cya Adama Traore ni wanyuramura rwaba ari urukuta ntabwo byaterwa nuko atari igihanga se Mabure ntiyakicaza Fedi wasanze afite metero na kangahe nsipa maketi ya kigoye wa afite wabimubonye neza n'ikiragaro cye indesho yacyo ndabona ntari kuyibona nanjye ndabona ntabona icyo bita hey Champions League ya CAF Confederation ya Afrika urumva naba majonjo ndetse no kuva mu itsi bagera muri batsindirwa nyine kugira ngo binjire mu matsinda yari ari mu badefenseri b'ikipe umwaka ushize okay Yes, nubwo nta wundi w'imbere ngo dusoze kuko tujye kuyivaho mu kanya duhite tujya kuri aperinizi za polisi cyo cyataka cyo nturakigwira kinyaga bose ndakigwira rwose kitari cyagenda yatubwiye cya binguzi baracyamaganye oya ni umuntu ni umediateri kandi hakenewe umwataka wa wundi se watsinze ngo bite so wose nyine yavugaga ngira ngo none namwize muri ariko ngo ni cyataka gikaze gikaze nanjye ariko ntimukimbaze icyo kindi cya gatatu ngo kurazamu so Amerika to rero irayifungira kuri abo batatu ariko navuga ko aka kanya Rayon Sport mu kugura akayira gakoze rwose ko bimaze kuzana nabo bari kuvugwa nk'ayo mazina mutangaza uri kutubwira niba oya urumva niba uguze ugiye kugura muri Bamako wabo uguze rishari ukagura rukundo ukagura ibyo byataka icyo kidefo iyo mari nyinyi n'uwo mu defanseri n'ibyataka bibiri kangaho ndasindemera neza abo ngabo barahagije sabo yaguze se ntabo ngabo anabwenda abandi nabo mu Rwanda gusa yes abwo rero nibyo ngibyo kuri Rayon Sport irakomeza nyiteguro yayo tangazaje amakuru vita ariko rero nanone tutarihuta nuko match ya Muhazi ngo barakonfirima uyu munsi niba ari Muhazi cyangwa ari Ingoma cyangwa se ari hano Kigali baramenye bajya Ingoma urayigira inama yo kujya Ingoma ariko ikibazo nkibaza nti bari abantu baguzi ya bitatu barabagenza bate oya bazarebera ha bitanu kipe babisubiyemo oya ntacyo bazongera oya ntacyo bazongera baguze mbere ubwo nyine yaratangwa abaguze reka tunabigemo nyine ubwo ni by'amatike bigemo nabyo ni ibintu bikenewe cyane abareyo baravuga bati ko twaguze amatike yo kwinjira biraza kuba bihagaze bite uko gahunda iteye rero reyo iravuga iti abantu baguze amatike y'ibihumbi bitatu bagomba kwicara ha bitanu abamaze kuyagura aya bamaze kuyagura baguze mbere nk'inkwakoze urumva ugataho rwose ni ibintu bisobanutse hanyuma baguze amatike y'ibihumbi icumi abaguze amatike y'ibihumbi mirongo itatu bazicara aho ibihumbi icumi birasobanutse ra nkajyemo neza aza kubayobya hari umuntu wiguriye ibihumbi mirongo itatu akavuga ati atagukwega ndajya hehe ariko uko babikoze nabonye bi
zorohera abantu. Uwari waguze iya bitatu azinjirira ha bitanu. Uwari waguze ibihumbi icumi azinjira n'ubundi ibihumbi icumi. Uwari waguze ya mirongo itatu azinjira ha makumyabiri. Ko niko nari mvuze ni iy'ibihumbi icumi. Makumyabiri ibihumbi mirongo itatu yakajya ku icumi yagukubita ho. Uwari waguze itike y'ibihumbi ijana azinjira ho ibihumbi mirongo itanu. Yego, sehariya muri VIP. Gahunda irasobanutse kabisa. Urumva ha makumyabiri byanze kunze ni hariya muri VIP. Sibyo se? Handi dukunda kwicara. Ha handi muri VIP niho ha iryo. Waruvuze ijana. Senkane. Kuri pere nyine ubwo azaba ari senkane. Aho bitaga ijana. Aho ijana. Ubwo rero aka kanya tuvugana amatike ya VIVI ayo ngayo yo baranavuga Rayon Sports yamaze gutangaza ko yashize ayo ya VIVI abantu babayiriya n'abandi bake bake. Ubwo rero tike zihari ni za bitanu n'iz'ibihumbi icumi n'iz'ibihumbi makumyabiri kuri Pele Stadium. Tike ukayigura ukanze akanyenyeri magana atanu na cumi na gatatu urwego cyangwa se uciye kuri ticket.rw. Hariya miliyoni mirongo itandatu burya nizo baba bategetinga kuri Pele ntabwo wapfa kuzirenza.